Isezerano rya kera, igitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswe Abalewi. Igice cyaho ni cya karindwi, umurongo waho ni uwa cumi na gatandatu. Haragira hati: ariko niba ari igitambo umuntu atambiye guhigura umuhigo cyangwa ari icyo atambishwa n'umutima ukunze, kijye kiribwa ku munsi gitambiweho kandi kirare kiribwe no ku wa kabiri.